Kigali News nk'ibisanzwe kuri ubu mu mujyi wa Kigali uhumvikanye inkuru yatumye abaturage bahatuye bongera kwishimira bikomeye cyane polisi y'u Rwanda nyuma yuko hari hashize igihe abaturage bahangayikishijwe bikomeye cyane n'itsinda ry'abajura ryajyaga ribashikuza rikabatera za kaci ndetse rikanabambura ibyabo abibaga mu masupamaketi ndetse no mu bice bitandukanye. Abantu bafashwe hagaragaye byinshi ndetse hanerekanwa yuko aba bajura ngo ibi bijura no cyangwa se ibi bibye babisangiraga n'abantu batandukanye harimo n'abasanzwe bazwi hano mu Rwanda. Mbese ni bande bantu batumaga aba bajura kwiba basanzwe bazwi hano mu Rwanda? Niki ubuyobozi bwa butangaza kuri iyi nkuru ndetse ikaba yagarutsweho n'abatandukanye? Ibi ndetse n'ibindi byinshi bikubiye muri aya makuru twagutegurije. Icyo tugusaba nuko dutere inkunga uyu munsi maze ukareba munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone, harebe maze ukandeho n'akazugira kahaza ugakande uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire muzini muzingo iby'iyi nkuru mbisha y'abajura bari barayogoje umujyi wa Kigali. Nongeye kuguha ikaze nk'isanzwe, iyi ni Kigali News ikomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uno munsi ukareba munsi ya kino kiganiro handitse subscribe cyangwa abone, harebe uhakande uraba wemeje kuzahorana natwe by'iteka ryose. Ribu, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, rwerekanye abajura bari basigaye barayogoje umujyi wa Kigali ariko bagafata ibi byibano bakabishyira babaga babatumye harimo n'umuhanzi uzwi hano mu Rwanda uzwi ku izina rya Ish Kevin. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwerekanye abasore batandatu bibaga abaturage ndetse bakaniba amaduka mato ndetse n'amanini ibizwi nka supamaketi. Usibye kuba bakoraga ibi, banashikuzaga abahisi n'abagenzi telefone, bakambura abadamu amasakoshi mu nzira zitandukanye babaga banyuzemo hano mu mujyi wa Kigali. Ahagana saa sita z'amanywa zo kuri uyu wa kabiri, ni ku itariki ya kabiri mata 2024, nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu rweretse itangazamakuru itsinda ry'abana b'abasore uko ari batandatu, aho aba bana bashinjwa kwiba abaturage mu bihe bitandukanye. Aba bana bakaba baribaga bakoresheje uburyo bunyuranye burimo gushikuza abantu, haba za telefone, gushikuza abadamu amasakoshi ubundi bakiruka. Usibye ibi no kuba bajyaga mu masupamaketi bakajya gusahura ibintu, Ribu yavuze yuko itazigira yihanganira inkozi y'ibibi aho yabiva ikagera hose. Ribu ivuga yuko aba basore banajyaga kuri sitasiyo za lisansi zitandukanye bagashyirirwamo lisansi maze bagahita bagenda batishyuye, ndetse bakaba banajyaga muri za supamaketi bagatwara inzoga zihenze bagahita bigendera n'undi nazo batazishyuye. Umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Bitieri yabwiye itangazamakuru ko yatunguwe n'uburyo yasanze hari abahanzi barimo Ish Kevin basangiraga n'aba bajura izi nzoga babaga bibye, ndetse uyu muyobozi akaba yatangaje yuko ari ibintu biteye ubwoba ndetse biteye agahinda kubona umuntu nka Ish Kevin umuhanzi uzwi atinyuka gukora ibintu nk'ibi ndetse agashyigikira aba bana aruta yakabaye agira inama zo kureka gukora ibi byaha ndetse no kwivurukuta muri amabi yose bakora. Uyu muyobozi n'undi yatangaje agira ati muri bya bindi babaga bibye bajyaga kuryoshya y'amafaranga bibye, bya binyobwa bibye, bakagenda bagakora ibirori byo mu rugo ibizwi nka house party bagahura n'abantu batangaje. Naje gutangazwa bikomeye no kuba barasangiraga n'uwitwa Ish Kevin mu nzu y'ikagarama, akabatumira n'uwitwa Logan na Olivier ukora indirimbo. Ibi bintu byantangaje ndetse ndumirwa cyane. Yakomeje avuga yuko aba bahanzi bagize amahirwe kuko iyo aba basore baza gufatwa bari kumwe nabo bari gufungwa bitewe n'uko nabo bari kuba barabafatanyacyaha
kubera yuko basangiraga nabo ibijurano. Uwimana Ivete ukora akazi ko gutanga cyangwa se guhereza lisansi cyangwa ibizwi nko kuba umupompiste kuri sitasiyo, yavuze yuko aba basore bari bagiye kuzamwica. Yagize ati nahaye lisansi 45,000 umuntu umwe, barangije barambwira ngo bishyuye kuri telefone, babwira yuko ntabonye ubwo butumwa kuko bavugaga yuko bakoresheje momo. Noneho rero mu gihe nkivuga bahise batwara imodoka n'umuvuduka mwinshi, bamfashe amaboko ngenda mvuse induru cyane kuko bari bamaze kundenza ku kazi. Imyenda yose y'akazi yancikiyeho kubera yuko bakurubanaga muri kaburimbo, nanjye ndwana nuko bandekura kugira ngo ntaba nahasiga ubuzima. Umukobwa witwa Katia Kamadi we yavuze yuko aba basore bamushikuje telefone ifite agaciro karenga miliyoni imwe y'amafaranga, ndetse akagerageza gutabaza akabura uwamutabara. Yagize ati nari Nyarutarama, imodoka inyuraho iri kurangisha hoteli, bambaza niba ntuye muri ako gace, abahita bambwira yuko muri ngo ko abangabo bari ngo gushaka iyo hoteli. Mu gihe gijijinganya barambwira ati uri mwiza, maze nanjye ndabashimira, bansaba nimero za telefone, mbabwira yuko ntajya nzi abantu ntazi. Yakomeje avuga yuko aba basore umwe ahise amukurura ukuboko, undi amushikuza telefone amusunikira mu muhanda baraje bete bigendera. Ubukiye rero yahise ajya gutanga ikirego, ndetse yishimiye yuko aba yise ibirara cyangwa abajura ngo bahise batabwa muri yombi. Uyu mukobwa kandi akomeza agaragaza agahinda ke, akavuga yuko iyi telefone yari yamuhenze cyane, ngo na cyane yuko kugira ngo umuntu aguhe telefone ifite agaciro ka miliyoni ngo nuko bimusaba kugira byinshi yigomwa, ngo bikaba bimutera agahinda bikomeye kubona abantu b'abasore bafata umwanzuro wo guhagarika kuba bashaka amafaranga yabo, ahubwo bakijandika mu gukora ibikorwa we yise ko ari by'ububwa no gutangira kwiba no guhemuka ibintu abona kuri we ari ibintu bidakwiriye. Aba basore uko ari batandatu bamaze gutabwa muri yombi, hakaba hagiye gutegurwa dosiye yabo kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha, maze abangaba bajye kuryozwa ibyamarurerwa bakoze, ndetse bakoze mu bihe bitandukanye hano mu mujyi wa Kigali. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi, maze ukareba munsi ya kino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone, harebe maze ukandeho n'akazugira kaza ugakande, uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka.